Karibu. Kino ni wowe ko tuzindukiye? Komera murarume. Muraho neza? Muraho. Ni karibu. Star. Ko tuzindukira ni amahoro? Ni amahoro. Ariko hari ikintu nashaka kukubwira. Buriya ko turi abavandimwe ukaba uri mushiki wanjye, murarunywere rwose, aho kugira ngo dushwane kubera imitungo, iriya mitungo ababyeyi badusigiye, ko wavukiye amezi 9, ese njyewe narindwi navukiye, nanjye ni amezi 9, nanjye ndi umwana nk'abandi. Aho kugira ngo ntware kariya kanogosho, waretse iriya mitungo tukayigabana. Ni agatangaye cyakuzinduye, habe no kubaza amakuru no guhita ubaza imitungo. Imitungo se tugabana ni iyihe? Utangiye kwiraza i Nyanza? None se bapfuye nta munani baguhaye? Nta munani. Kariya kantu kangana kuri. Nta munani data yari yaraguhaye. Navomaga amazi, naragiye inka, ntacyo ntakoze. Njyewe kuma kariya kantu wowe urabona gashimishije, urebye ibyo ufite n'ibyo mfite urabona bingana. Ariko urabizi neza ko hano ari iwacu, kandi ku mukobwa ruhiri iwabo. Hano ni iwacu, data na mama barapfuye barahansiga. Kintu ujya ureka kugabanya iyo nda yawe mba ugiyigabanya. Ibyo urimo nibyo se yaguhaye, ahandi ni iwacu kwa data. Ni iwacu naraharuhiye, marerera abana banjye, iyo nda yawe mbi rero uyigabanye pe, ntacyo tugabana. Nta kintu twagabana hano rwose. So yapfuye yaraguhaye ibyawe. Reka rero nkubwire. Urambwira iki? Ibyo kumbwira ngo ababyeyi bawe, njyewe nahanutse mu ijoro cyangwa nahanutse ku kwezi. Ndakubaza, nta se umunani iso yapfuye nta munani. None se niba nkubwira ngo bampaye gato, ariko amatwi yawe ntabwo yumva cyangwa? Ntabwo njye ushinzwe kuguha umunani. Mbere nahereye ngusobanurire. Ntabwo nakubyaye, ndi mu by'iwacu, bapfuye baraguhaye ibyawe, mvanaho inda mbi yawe rwose, ntabwo bya ntabwo. Umva rero nkubwire. Ndakubonye ntumbonye. Wishyize hejuru, ariko ubu ngiye kugucisha bugufi nibanze kumva. Ngo iki? Ngo cishe bugufi. Nitwa Kinubi, ugiye kumbona. Uragacishwa bugufi n'iminsi, uncisha bugufi Imana yandemye. Uncisha bugufi niyo washyize kuri, uzancisha bugufi guteze. Ariko mva nkubwire. Urambwira iki? Nakorekanye. Reka nkubwire kino, ndakwiyamye iyo nda yawe mba ushaka kugira ngo nyicishirize abana inzara. Harya baca umugani mu Kinyarwanda ngo nyokoro makuru makuru, ubwo uri kurwana kugira ngo abana banjye bazicwe n'inzara, ushaka ibyo data na mama bansizemo baraguhaye ibyawe. Hari uravuga ngo ngira inda mbi, nzamura umupira urebe. Reka nkubwire. Nzamura umwenda urebe. Ndakwiyamye waruswe nyina, wagira ngo ubaho uburebure bwari kujya hagenda mbi. Ndakwiyamye kino, ndakwiyamye. Dore igihe wahereye ruswa natanze nawe uzagenda uzitange. Kandi itegeko ry'u Rwanda ryanga ruswa, nicyo ni ikirego najuririra nkugira nkakureka. Ntabwo nzongera kukureka. Reka nkubwire mwene matwo nsiberere. Urabizi n'ikindi, sohokera mu nzu. Gira vuba vuba. Njye sinzongera kukureka. Sohokera mu nzu. Ni wowe uzandega. Kura iterabwoba aho ngaho. Kura iterabwoba aho ngaho. Reka nkubwire. Hano hari itegeko ry'u Rwanda. Sonyirukanye. Gira vuba vuba. Mvera mu Ndakubonye mbonye. Ntuzindura kunshingirira. Canga. Reka ngende ariko abana bawe. Ndabashimura. Sohokera mu nzu wagisanze. Uragira ute? Ndabashimira. Gashimutwe n'iminsi. Bashimutwe ubwo se nubivuze si tubimenye. Tuma ukagenda si yacucu gusa. Ariko mwana we kiriya kivuna muhito ngo ni musaza wanjye, umuntu avukana n'ikintu kikabigikenya. Harya ngo azanshimutira abana. Kandi ni igisazi cyane abashimuta. Ariko Imana yo mu ijuru ari agatsinwa n'agasani. Igihe Imana yamunsindiriye. Mbite mama, abasore muratashye. Umeze neza kare. Mumeze neza. Amakuru. Se mwari mwagiye hehe? Mwari muryamye? Ntabwo nari nzi ko muryamye. Ese mama ko twumvaga uri gushwana na Muyumba bimeze gute? Bana bani kiriya cya nyokorome. Wagira ngo uriya muvuna muheto baramunerereje. Kinubi ni umusazi. Umuntu ushaka ngo ahangaha iwacu ngo tuhagabane, ubu ntashaka ngo tugabane iki? Mwembo wanyu ni umusazi, mujye mumwihorera. Ariko reka mbabwire akantu kamwe. Urumva? Mwirinde kubera kiriya gisaza nyine ni igisazi. Buriya muyombo wanyu nimugire ngo ni umuntu wo gupfa gufata gutyo gusa. Kandi yaneguje ko azanshimutira ngo abana ngo nkwicuze. Murumva? Murasabwa kujya mwirinda cyane cyane ukunda kuzerera kubi. Ukagenda ufite amakenga kandi ugataha kare. Uri kunyumva? Wewe urutwe urutumva ugomba kujya utaha kare. Urumva? Bana ba ni ukwirinda kandi mukagira amakenga. Ese mukuru wanyu we azajya aza muri konji yirirwa agenda wari hehe? Twari tuzi ko yagiye mu kazi ariko aho yagiye si ntabwo yasubira mu kazi atambwiye. Ntagaragaruka kuva yagiye. Birasaba kwitwararika rero, ntabwo kintu byoroshye bana banjye. Birasaba kwitwararika kuko yambwiye ko azambabaza agashimuta ngo umwana, rero birasaba kwitwararika. Na mukuru wanyu buriya naza ndabimubwira. Ngaho nimugende mutunganye n'inifomo zanyu, mufure ibintu byose, sibyo? Mukore n'amasuku mu byumba byanyu, murumva? Bana banjye ndabakunda. Ese ko mbona wiyakije cyane, habaye iki? Utu tuntu ko tudasanzwe. Ese ubundi mba Oya, nasa neza ariko. Ego, uyu munsi wo byarenze. Habaye iki nyine? Nta cyabaye. Mba nyine umeze nk'umuntu cyashere waragusura. Amako nta makuru uheruka kumpa kuri shere wawe ubundi. Kandi nawe mba mbona usigaye umpisha. Bose kutampa yawe. Niyo njyewe se njyewe nyine ameze neza ariko ntawe uhari. Gusa nawe amaze iminsi ntawe uhari, ahubwo wabona waragiye nyine nkwepa ntugire icyo umbwira. Shanyine nuko utabimbajije ariko yaraje arena. Si ubwo ibintu byose ni mpaka njye nkubaza, njye se ko mbikubwira utambajije. Naza nakubwira ngo sheri wanjye ngaraje ngo yangiye. Yego cyane, njye ko mbikubwira. Reka reka. Niyo mpamvu sha nagatangaye impamvu wiyakije washyushye. Nabyutse nigira neza nyine. Nta kintu na kimwe wigeze ukora, furushe nyine make-up uduki twose. Byose urabikora uyu munsi ni uwawe nyine nanjye. Mbega uyu munsi wowe uri busy. Cyane ndaboneka nimugoroba. Na nimugoroba ndaba mpakubereye wowe. Ubwo nanjye nzakora akazi ejo nyine ibindi nawe urabikora. Nta kibazo. Ariko mfite amatsiko, ibaze umuntu mumaze umwaka wose mutabonana si ubwo we. Ibaze nawe si ubwo nditwara ute. Nanjye ubwo nyine ndabitegereje. Imana ifasha aze mpari nyine ndebe ukuntu araba ameze. Gusa ubwo wowe nta matsiko ufite wenda. Ndamutwara Oya, haryo wazaza ryari. Njye nyine ndacyihanganye ndategereje ariko ni vuba. Kamaze imyaka myinshi. Cyane nyine gukundana n'abantu baba badahari cyane nabyo ni ibindi ariko nyine tugombye. Ese ubundi ntabwo turarya we. Nego uranashonje. Nshonje. Njye ntabwo nagenda namubonye reka reka. Njyewe uzambarire ngo yaraje ngo urabona reka reka ngombye ku nyine kumusuhuze rega. Ndakuzi none uri gukomanga. Karibu. Basanga ntabwo yaba ari. Karibu kingura ntabwo wakinze. Ariko nyine. Okay. Mwiriwe se? Mwiriwe. Mwiriwe. Mwana wa Mobese, nagendera. Bitese. Meze bite? Kumwe mwateranye. Twari kuganira. Okay. Ntabwo ari umwe. Kumwe uko bifatanye bisanzwe. Birasanzwe ariko ntari ngukumbuye rero se mifata. Cyangwa wanze kumusuhuza neza kubera amata. Sibwo ugenda nawe. Oya musuhuza neza nyine njye nawe. Okay, none se ya banyita Ajay. Njye nitwa Kami. Witwa Kami. Mbona ufite isoni. Umuntu nawe nanjye se agira isoni. Yego, none yibaze ko ufite isoni uri imbere ya sheri wawe. Twishimiye kubamenya. Natwe twabyishimiye. Katubaha akanya ndabona yagize isoni. Ese ntabwo ugira isoni? Nyine oya reka mbahe akanya njye kugira ibyo nkemura. Ubwo nyine cyari icy'ingenzi kwari ukumubona nawe namubonye. Ntuzongere kumumbaza. Reka reka. Ukurikirane nyine. Ya agira niwe mukuru kuri wowe. Niwe niwe mukuru. Simwanyeretse ku mafoto. Ese undi ntabwo waruzi. Nukamukwereka niba ku mafoto kandi niba bo basa. Nuriye. Nese bimeze bite? Sha bimeze bo. Mana iminsi myinshi. Cyane myinshi cyane pe. Ndabona warahindutse. Gute? Abarwana. Ugabanya umunwa wawe nawe. Arasi ahubwo mama nakubona sinzi ko umunsi uzagaruka hano. Ntagaruka. Serious utanamukoretse kufuta ijambira. Urumva? Arambwira ngo rero ngo umukobwa ndi kubona nga nizere ko nari ndifite uzongera kunyereka. Ubwo ategereje kumbona ngewe. Ubwo ntabyo kumwereka amafoto. Ibaza umunsi mama azakubona face to face. Wallahi ntaza. Wagira vuba sukanjyana urabona ntatangiye no gusazira mu rugo. Okay, ndakekanye kuja muri mission ya nyuma sibyo? Nyuma yaho ninza tuzaza dupanga uburyo tugomba kubana na mezi 3 nzamara gusa. Shabanje ndabitegereje. None se iwanyu bameze bate? Sha iwacu bameze neza urebye, gusa ngiye gusubira mu kazi. Aka kanya se? Iyi nari nakubwiye ko nikigera mu rugo nzaganira na mama ko tubanje kuganira, sibyo? Noneho ubu nta nubwo mwaganiye ugeze wifuza? Sha mama, ntabwo twaganiriye sérieux, siko basha no kubona naze ngo ndi mu rugo. Namwe akazi kanyu ni imiryango rye gusa kabisa. Abana bya danger. Shani ibisanzwe. Ikintu kizanshimisha ni ukubona mfite umugore mwiza nkawe, ndakeka bizanyubaka. Sha nkanjye ni uko nimbona nyine mfite umugabo umeze nkawe, umva ko ari byiza. Urumva wankunze? Kandi ngukunda. Urumva wabyishimiye? Ego. Cyane ahubwo. Byanyabyo. Okay, rero sinzi ko ku bwanjye ndeka wowe urategura, urakoresha uburyo ki batangira kwitegura mu minsi 3, turebe icyo twabona. Noneho ndagerageza uburyo ki ndashaka mama muhure ko sinzi aho mpari, muganire. Tuzahura gute kandi udahari? Ariko arakuze man, arakuze. None se Kuba mbese se ntangire mbibwire mu rugo nanjye? Ya, wabibabwira. Byaba byihuse. Ariko bizaba byiza nje tukabibabwira turi kumwe. Nta kibazo. Okay, bébé wanjye, rero nabizi ko ukinkeneye nanjye ndacyagukeneye, ariko amasaha akazi karangiye, amasaha yansize, kandi mu mwanya uri buze turere twurira indege tugende. Icya mbere ni akazi nyine, ubwo nawe kuri telefone. Gusa usa neza bya danger. Urakoze, ariko ni gakeya. Ururabo. Okay, darling. Soma yawe. Ya. Nawe. Sister wawe se? Agiye mu gikari. Uramperekeza se? Ntabwo ndi buguherekeze, hari utuntu ngiye gukora. Umuntu umaze umwaka atambona sha. Turavugana kuri phone. Bahe ko ndakuvugisha ntare. Sawa. Mana yanjye, ubu koko ndarongowe koko? Mana we, ibintu ntabwo ndi kubyiyumvisha njyewe, cyangwa ari kumbeshya? Ubukwe, ibintu ntabwo bibaho we. Jesus, Rosine, ubukwe, umugabo, ndarongowe. Yesu, ndumva ahubwo mbaye umusazi. Umugabo koko? Nzi ko ngomewe kari kabasha. Mana, urakoze, urakoze, urakoze. Ntabwo nari nzi ko nabona umugabo we kami. Ese Mana yanjye, nubwo nihagazeho kuri kino bakaba bagiye bagira ngo uriya muvandimwe ntampangayikishije, kandi Kinubi ntabwo akina, iyo avuze ikintu ashyirwa agikoze pe. Ibaza nshimutiye utwana, ntamenya nzibandwa nzerekeza he bana banjye, ko n'abaruhanye bajya kubica kubera imitungo. Yewe, si nka mukuru wabo ngo nawe yaje muri congé aragenda. Ibibazo mba mfite mba nabuze n'uwo mbibwira pe. Ibibazo bya Kinubi, Imana izamunsinde ni ukuri. Ntawe ukomangara, sunika, ntago hakinze. Seje, ni wowe? Ameze ute? Wiriwe mwana wa. Wiriwe neza. Wiriwe ute? Ariko wowe uraza ukagenda, nibuka ko na nyoko mba ngukeneye mwana wa. Ma nyine, basi mbabarire. Nageze gutya ndabyuka nsanga uracyaryamye, nanga kuba nakubyutsa nyine, ndavuga ati tukamara njye kureba ko hari umukobwa dukundana umaze umwaka wose antegereje. Tuvuga ati kamanze musure mama, ndaza kumusanga none nta naba yagiye, asiga tuvugane. Ma. Igihe cyose ba nyoko tuza nyuma. Uwo mukobwa se ameze ate? Burya wari no kunkomangira mba ngukumbuye nanjye reka. Igihe Ma kiba nyine, gishize ari urabona kinini. Ejo naje uryamye, sibyo? Noneho ndasinzira, urabyuka uhita uja mu kazi, uvuye usanga nanjye nasinzira. Jya unkomangira, no kuva na kera uri umwana ntiwazinduka guhonda urugi rw'icyumba cyanjye. Jya Ikiragira- unkomangira. Ma, nawe Jya unkomangira, nkiri hari ibintu mba nkeneye kukubwira, warangiza nkakubura. Ndebera nawe, kuva mu gitondo nagutegereje, nanze no kujya ku kazi ngo ndabona nakubuze. Ya mama. Nuko ngo iby'umukobwa ngo bimeze gute se mwana wanjye? Nyine mfite umukobwa dukundana. Nagiye kumureba nyine, yaramaze umwaka ntegereje, ndabanje nyine kuja kumureba. Umwe wundi nakuritse ku foto. Oh, wa mukobwa mwiza mama, naramukunze. Ukambwira ngo nyine uyu mukobwa mukobwa naramukunze, niyo mukobwa nabonye utaritukuje muri iyi minsi. Abandi bakobwa bose baba baritukuje, kuko uriya mukobwa ni naturel. Muranasa wagira ngo ni mushiki wawe. Yego ko nyagasani, ibaze mbaye nsa n'uriya mukobwa. Uriya mukobwa ni ko mwiza. Gusa n'ururabo n'izuba n'urumuri. Ariko yagutwaye umutima mwana wa. Ariko ma, uzi umukobwa uremera kugukunda uri umusirikare, ukamara ngiyo inyuma y'igihugu umwaka wose, akuvugisha umunsi ku munsi, agutegereje, yanga gusinzira mutavuganye, ukageraho ukigaruka akigutegereje umwaka wose. Ese wagira ngo usibye ko mwamwitwa ngo muri abasirikare, twebwe abasore ba soni bajyaga baturambagiza bakajya guhaha imahanga, tukabategereza mpaka igihe bazagarukira. Usibye iby'iki gihe byaciye ibintu mwana wa, humura ntabwo yareka kugutegereza. Rekura umuhungu mwiza na bya umuhungu mwiza wese yaba atagutegereza ategereje nde wundi? Nese kutaryama? Ndaryama ndiho mwana wa. Mama, siniko nuriho. Cecekere. Uzi wa mufuna muheto ngo ni nyokorome? We. Kinubi, hari undi nyokoro mugira se? Ibyo na kinubi. Kinubi ko ari bunubura amaherezo. Kinubi yambanye kinubi. Kinubi yasaze. Kinubi aratwica aratumara. Kinubi ameze nabi cyane. Avuye aha ariko yasisiye ngo nimve ngo mu bintu ngo byase ngo niwe muhungu, dore ko afite imyumvire mibi, atazi aho leta igeze ivuga ko umwana ari nkundi, ngo ni umuhungu, ngo nawe ngo wakwicaye ngo muri ibi bintu, ngo nawe ngo narereyemo abana banjye, ngo namwimye ngo imitungo, ngomba kuva mu mitungo nkayimuha. Ubu Kinubi yasizoye aratwica aratumara, asize aneguje ngo ninamuha ibyo ashaka ngo n'ibyana byanjye azabishimuta. Ubwo si ukubica harya gushimuta, ni ukubica. Kurumva iyo bagushimuse haba harimo no kukwica. Akora ku bavandimwe se? Barumuna bawe wese nta nubwo azi kuri nina. Mama, buriya rero Kinubi uramuzi ni umusazi. Imyaka igera mu 10 muburana, mwatanye nyine mutoya. Murinze imyaka 9 irihiritse kandi bose mutsinda. Wese aramutsinze. Mva ngo uhabugeze rero ukoresha imbaraga zanyu n'ubundi uzamutsinda, sibyo? Urumva ntabwo nabona umwanya wo kurwanira igihugu mu gihe n'ibintu by'amatiku yo mu miryango. Ntacyo azagutwara. Kandi wagiye gukoresha imbaraga z'akanshimitira abantu. Imbaraga ze mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo kica bicwa, kandi mu mwishywa yarakomeye ngo arabica. Mama ntabwo byashoboka, ntabwo byakunda. Nahangayitse pe. Oya mama, wihangarika tuza. Wihangarika ahubwo tuza, sibyo? Uramureke n'ibibazo bye biri kumusaza bimusaze. Barumuna banjye nabo bakoresha nyine kwirinda, ntibaba baretse kujyayo cyangwa kwari ukuntu bagira gutya ugasanga bahuje nyine bari kuganira n'abana nyine ababyara babo. Hirya ho birirwa bakina za karate mbamari, siho azabatwara ngo numva ngo bakina za karate ngo bakina abantu ngo baje gukina ku ngufu kandi babura n'abakobwa be. Ni ukuvuga ngo rero ikindi bani umuhungu mukuru umubyara wacu mukuru witayime we singira ngo si yarajira umuhungu we mukuru yaraje. Ibyiwe ndacyabimenya se ko yanciye no ku bana banjye nabisengere zabujije kundeba. Ubu nta waza kundeba, ariko ibyo tubireke, mureke Kinubi Imana yo mwijuru izamudutsindira. Kinubi kandi anage n'icyo akora. Ahubwo iby'uwo mukobwa wanyibwiriraga wenda nanasaza mbonye nakuzukuru n'umukazana, naho ibya Kinubi byo ni Kinubi nyine mureke. Mama. Buriya mukobwa rero basi ndamukunda nyine. Usiko n'umukobwa uri gutegereze umwaka ugashira akigutegereje. Noneho hari ibintu nsiga mbona mu wenda icyo tuba turi mu kazi agahita duhanganye n'ibyihebe, kuko ibyihebe bitwita abanzi babo, natwe tukabita abanzi bacu. Hari igihe tugiye guca turi guhangana, turasa umusore tungana, arangije arambwira ngo arandeba arambwira ati oya nubwo mfuye mbabajwe no kuba mfuye ntabyaye kandi ari njye muhungu papa yasize kandi mwana. Nese bagatasha gusanga wenda nta mese ntabwo namwita nyine umuntu ubangaye n'umwanzi. Bati umugenzi wanjye twari kumwe se murasara muhura nyine arapfa, ariko numva ngo nese nibaza numvaga ari se nkaho njye ariko bwira uko uyu munsi ni umwanzi ejo ni wowe. Oya ntabwo wapfa. Oya mwana wa nsenga mfashe iry'iburyo rwose, dore Nyagasani do abari kumwe nawe, humura ntabwo wapfa pe. Ariko waba uzi ko n'ababyeyi oya mu izina rya Yesu nyine waba uzi ko umubyeyi wese asengera umwana we. Isiko nangabo bapfa buri munsi nabo baba basengewe. Je mwana ibyo gupfa ujye bereka nituganira mwana wanjye, uvuga ibindi biragaca kure biragatsindwa n'Uwiteka no kajya ubivuga jye bereka. Ahubwo mama nagira ngo ubwire akantu sibyo. Nyine mu minsi tatangiye gusubira mu kazi hanze. Nyine ndashaka ngo ninza. Ruri kwitegura nyine wowe no kubwira abantu bawe. Turimo gutegura ikintu nyine cyitwa ubukwe. Wabera mbwiye ijambo ryiza. Nyine urabona wabera pe. Imyaka 25 irangije. Sa nka sa mwana wanjye. Ni ukuvuga ngo rero igisigaye kubera ko uriya mukobwa nawe wantegereje namubwira umugore wanjye. Yaragutegerejeho ukabyara. Byibuze nzasoromoka nzi ko nsize umugore. Wow. Ikindi rero ngiye kubwira, ngiye gusubira mu kazi nonaha tuvugana. Ubu ntituvugana se? Ndiri nzagendesha, ariko wampaye message irambwira ngo uyu munsi indege iri buze kugenda saa 12 za nimugoroba, ubu turi saa 9. Ngiye kwitegura n'amasaha yo kugera ku kibuga byose nyine i Kanombe kugira ngo tubashe kuba twagenda. Rero ikindi wihangane, ntabwo nafashe umwanya wo kuganira nawe, tuba tuganira kuri WhatsApp. Kandi ikindi mama, amezi 3 si make. Humura, n'ubundi iba yarakurinze mwana wanjye, mba ni ngufatiye iry'iburyo rwose. N'ubundi Imana iba yarakurinze izakungarura. Hari ikindi nkora usibye gusenga? Mbona ugenda nkabona Imana ikungaruriye. Ma, uzi ko iyo ndi kurwana, ndi ku rugamba nyine, nkibuka yuko untegereje, bituma ndwana nkakoresha uburyo ki bwose ngomba kugaruka nkakubona amahoro. N'ubu ngo rero muzantegereze nzagaruka. Mara amava ari hasi. Amezi 3 mama, ahubwo reka ngire nitegure, sibyo? Ikindi uwo mugabo we inzego zirahari zizamwitaho, nta kibazo. Ndasiga mbisize mu buyobozi, mbabwire ko mufitanye ibibazo, atangiye kuza kugutera ubwoba. Ndabizi RIB izamufata. Yewe, ubishingane, ubishinganishe pe. Ubwo hagize igihinduka nzaba naje. Nanjye kandi nzakuvugisha, telefone si ibiriho rimwe na rimwe se? Nzakuvugisha, nzakwandikira, uzabizi. Ngaho ugenda urebe utwo kurya urye, ni no gutekera ka gatoki kawe ukunda uryama. Ndashaka kubirira mu isafuriya ko nkumbuye kubiza. Nta kibazo mwana wanjye. Umuroro nkwera nteje icyaka pe, ibintu byose nabinyweye nabimaze, ariko ajye njye, ariko reka mwemeze tu, reka mbanze mpamagare Tayiga. Alo Tayiga, ndagusabye uzane n'ikipe yawe vuba vuba nemeze muroro nkwera. Kuriya yigize igihanganye arambona tu. Uzane, umva ba bandi rwose bitoje koko, bamwe batoje neza. Kandi nawe ndakwizeye, dushimute biriya byana. Sawa, urakoze kweno, shimuta amashyano. Yaba nabanguka ariko se nibura. Karibu. Amata Byama. Komera Tayi. Biracamo se. Uwakoresha yakoresha nkawe. Jemba mara ahantu hose. Iyi ni ya kipe yawe. Aba ni Komera abantu. cyane. Meze neza. Komeza. Ndabona Hirya hamwe n'amara. Mwicara hariya. Mwicarane neza twicara. Sha, reka mbabwire, ariko mbahamagaye hari namwe mureretse mwari mugiye kuza hano. Ewa, nasubize se giye ko nkorera none naje kukureba hano ngo tubundi dukomeze tuvugane gahunda z'akazi. Okay, umva rero Tega, nkubwire, nako mwese mubyumve, ndwaye indwara yitwa murorunkwere, untwarira imitungo. Waba mama se? Waba mushiki Niba wawe? iwanyu babasize ari babiri, umwe ari umuhungu undi ari umukobwa, ni mushiki wanjye. Imitungo iba ari iy'umuhungu, ni jyewe rero ugomba kumugenera, si ugomba kungenera. Harimo akazi se? Harimo akazi, harimo amafaranga. Ni ukuvuga ngo ndabasabye, nimushaka munshi aho mushaka, ariko najye nanga agasuzuguro. Tubigenze gute rero? Ndabura gahunda, tubikore vuba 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 vuba. Watinze. Mushimute amashyano. Yabana akazi. Dore amasaha yagiye. Mushimute amashyano, mvuze ngo iki? Mushimute amashyano, ndavuga ibyana bye. Ahantu baba ari se urahazi? Ni ukuvuga ngo umva, mubahabye koko, ariko nibiba ngombwa nanaye inyuma no gupfa banapfa. Ubwo ikibazo No ikibazo gupfa bapfa. Umva, ikibazo ngiye kwibaza, ahantu baba ari urahazi? Location yabo ahantu Wowe uri urahazi? banza umbwire ngo wabishobora cyangwa Ase ubwo ntiwabishobora. ubwo koko uririrwa unshidikanyaho? Ubu iyi kipe se hari Ewa, icyo yamaze? natwe- Aba ndabizeye, Twizeye. aba ngaba ni abanjye, ndabizeye. Mwaritoje neza. Abantu tayari. Ntimumuntize, ndashaka guca amazina. Harya ni bangahe? Ni babiri. Were ku Abo kintu ni cyitwa abatwara igiceri aho ngaho ni umuntu abatwara gutya ku ntoki. Ubwo rero hari ahantu bakunda guca. Muze kubategereza aho ngaho. Iyi location niyo dushaka. Murangize ikibazo, uze kumpamagara ngo byahuriyemo rwose. Bose cyangwa tubiri. Ariko oya, mwemeretse reka bariya n'abana ba famille. None se nitutabica turabashyira heza? Mube muretse tubanze tumukange, ariko nananga dushobora no kubica. Cyangwa mpite mbazamura hahandi mbashyire, n'ubundi uraza kuhabasanga. Ndabaha gahunda tu. Ubwo muri make mpite mbazamura mbashyire. Ikintu nshaka cya mbere, nabanza tubwire amafaranga, ubundi akazi ni akazi, turagatumika tu, ndabikwijeje. Wowe ndebye urabona utari kureba amafaranga. Rekura money, twe dukora Wowe amafaranga. Wowe kora akazi, iby'amafaranga Oya, nimushaka oya, munshe 10 miliyoni. Icya mbere ni 10 miliyoni. Cyangwa n'amafaranga, uyu mwihore we mbwira gahunda ukuntu zimeze. 10 miliyoni umva ndazibaha, ariko mukemure ikibazo, kandi ikibazo ni muroro nkwere. Mwana, ubu ntabwo yaba ari makeya. Ya 2 miliyoni ku bantu, 10 miliyoni ku bantu babiri ntabwo ari nkeya. Noneho tuyemere. Vuba vuba ahubwo dutangire akazi. Ahubwo twatinze. Twagiye dutangire akazi. Mugende mukemure ikibazo. Ubwo turaza kumwana kuri Ndavuga muroro nkwere. Sha, muroro nkwere nzakwemeza, uzambona kabisa, uzambona. Papa. Bite Meze mwana wawe? Byiza. Meze neza nawe? Wari umeze neza? Meze neza se shamba? Papa, bite? Meze neza. Yego, icara. Meze neza. Iriya mitungo igomba kugaruka tu. Papa, ni ibiki ko mba mbona wanarakaye? Nshimishwe n'ikizi? Ntabwo mba mbona umeze neza. Keretse iriya mitungo ije. Iyihe se papa? Mushiki wanjye yikubiye mu rumwe. Aunty se? Yego nyine. Se aunty wacu ko mba mbona nta kibazo atwaye papa? Ibyo byihorere, mubonamo rya, mubonamo mwe, muba muzi byaturutse he? Njye papa mba mbona No, ni ugomba kubishaka, nijya ubishaka nabyo agomba kubizana mukabirya tukabikoresha, ntabwo agomba kubimeza rwose. Ubu warasisiye paka ugomba kugira. Ngomba kubashimuta akaza Harimo no gushimuta kubagomba. Abana papa? Abana be ngomba kubashimuta kugira ngo ngaruze iriya mitungo, nawe azaza kubagombora, naza kubagombora byanga bikunze kubagombora ni ukumpa iyo mitungo. Papa we yape, ibyo bintu ntuzabikore. Ntukancanukeho, ubyumve neza, nkoraho umudomo ndakwihanira. Se papa, ubwo mba nkubwiye nabi? Umva mbese, ubwo si ibyo uri kuvuga ni ibiki? Ko ariyo mpamvu utazanakira? Yego mwana we, wowe naribyaye kabisa. Njyewe ndagushyigikiye papa. Ko nazanakira? Uyu we Niyo azakira. mpamvu Ariko utazakira. ibintu papa arimo urabizi. Ndabizi, Kagure. bagombe babishimute. Bagombe babishimute se, nabishimuta azabikira? Ariko leta iri aha hanze murayizi? Leta se Cyangwa muzi ngo izakora leta iki? ibiryana? Leta n'abaturage. Okay papa, Nanjye uzabibona ko n'umuturage. leta ari abaturage, ntago leta iba isinziriye. Bizakorwa Ushaka mu wabireka. ibanga. Kandi ndabikubwira papa. Ntabyo, ndetse buriya butunzi ngomba kubuzana muroro nkweraga hobagira. Njyewe ikintu bisimba nshaka mvuge n'umwana ngo avuge nshinguka imbere. Se papa, ubwo mba na Mbona ivumbi toka. Kandi papa, ibyo bintu uri gukora, kandi papa uzabizira. Mbanza baranahinduye igitutsi. Mwana wa- Karame. Ah, Nagenda. Buriya Njyewe butunzi ndagushyigikiye. njyewe nzaguhamo amafaranga menshi nimbura. Bazabishimure. Uhita uzamuka agaciriye. Ndabona aba bana bacoteye impamvu ko dufate vuba kabisa. Akazi ni akazi, mugere vuba. Amezi 3 arihiritse, umwana wanjye ndanamukumbuye. Ibazaza kivuna amaheto kino bataramitana. Yewe noneho kimaze iminsi kitavuga wagira ngo sinzi ko gukubitwa n'inkuba ko muvuze nkaba mbona mpamagaye ni amahorora kabata. Kwitaba kintu bisa nko kwitaba shitani. Ado? Ariko warigenje koko. Shango uri mushiki wanjye ngo wantwaye imitungo. Ni utabizi ariko ngenda bizi ko twonse ibere rimwe kintu kuseka seka. Ufite ibyishimo. Ibyana byawe nabishimuse. Se ni n'ibyana nyabaki. Bifite utuguru ni nk'udukaroni. Utambwira ko wakoze ikosa ryo kunshimutira abana. Kino nagaruko twakabikemuye. Nagaruko twakabikemuye. None rero reka nkubwire. Nonumvise n'inkuru mbi ko ngo cya gihungo cya cyegeserekare cyarapfuye. Ubu se ibi byana biramva mu maboko gute? Nagaruko twakabikemuye kino bibuke ko turi amarasama. Yibuke ko tuva mu ndimwe kinubi. Ni imitungo ushaka cyangwa nakamunani? Rambya ka. Wiza kwabira hano seka ni mu kiraro. Reka nguhe n'umuhungu wanjye. Mungu wanjye rero. Nawe baretse mwamva. Hello? Cyana. Ibyana byawe ngo ufite ubwoba. Umva, uretse gato uti udakora ikosa ryo kugira ikintu nkorera ku bana, sibyo? Udakora ikosa ryo kugira ngo ugire ikintu nkorera ku bana, sibyo? Kuramo inkweto. Umva. Genda gake. Yego. Dukeneye izo mpapuro n'amafaranga arengaho mu minota itarenze 25. Reka dushake ukuntu tubikemura kinubi. Ibuka ko abo bana uri nyirarume kinubi. Mu bijyana si dupfana iki? We nakubwiye zana ayo mafaranga n'izo mpapuro ibintu birangira. Udakora ikosa. Niko byibwira. Ntago ari we wamwishe, yaba yarapfuye kubera akazi. Ikintu udakora kosa ryo kunkorera ku bana, sibyo? Tubihaguruke, muhaguruke, tubijyane turabyica n'ubundi nyina nagaraza. Muhaguruke mwabageza. Muhaguruke mubijyane natinda muhite mubisoma. Cyana nyina natabizana turabiga. Atinda mukuraho amashyaka. Muri ko yumva mugire vuba muhite mubisoma. Nimwongere kumbwira ko agihumeka. Agitinda mukuraho amashyaka. Uratubwira nari. Yego. Shit. Saza umugabo koko. Kamana abana banjye se mana yanjye. Kino biyo gatsindwa n'Uwiteka shikira kino ni ikitindi ni ikigome. Yangaruriye utwana se ubundi imitungo agatwara yo gatsindwa n'agasa. Umuntu wagira ngo baruze imitungo ariko mana. Ndabigenza gute ndamenya abana banjye noneho mbashaka mfe kugihamagara basikize twumvikane nashaka byose bitwara ikangarurira abana banjye bagatsindwa n'Imana ndetse kandi uri gukomanga injira ntago hakinze mama yo jeyi yo mwana wa meze neza yo uri muzima mwana wa yo gutsindwa namaje kumbwira ko wapfuye yawe umeze neza mwana wa yo ana yo ngwino kari mu bibazo wagira ngo se ibibazo gusa mwana wa Imana ishimwe kugeze hano amahoro byagenze neza nta kibazo Imana ishimwe kukugejeje hano ubwo usanze ibibazo ari ibibazo dore ubusanze ndi gushaka guhamagara cya gikenya ari umuna wawe Habaye iki? Yego komanda dore amaje kumamagara ambwira ngo nina muhe imitungo ngo arabica. Niba bakirimo n'umwuka ntago mbizi. Habari hano se? Byabashimuse. Bya mindi yambwira ahubwo n'Uwiteka Imana yo mu ijuru buriya rwose iteza ibibazo ikemura ibindi. Yabashimuse ujugwa mu bibazo. Kinuru. Si wabisize se ntabwo ambwira ngo ntabwo yabikora. Yabashimuse rwose. Arambwira ati nutinda kugira ngo none ahangaha ngo yabashimuse. Ubu usanze ndi gukompoza nimero ze ngo muhamagare. Arambwiye ati nutinda ndabyica. Nimba bakirimo n'umwuka ntabwo mbizi. Ubwo nanjye kumuhamagara ngo twumvikane, muhe ibintu bivuna muhita ashaka twangare, turebe ahandi hantu tujya. Tureke azarunde muri kiriya kidake wenda. Kinubi. Kinu ubudo amaje kunyigamba arambwira ati ngo na cya gihungu cyawe ngo urata ngo ni igisirikare ngo cyarapfuye ngo niba ibyana byawe ngo nabyo ngo ndaje ngo mbyice ngo ndebe icyo ndatira. Okay, mama, tuzi. Sibyo. Reka ndebe ko nahindura imyenda ngenda mazana. Akubwiye ko babagiye hese. Ko ahise ankupa rwose n'agasuzuguro kenshi. Yesu ubwo birumvikana. Arambwira ngo toka ahita akupa. Namwinyize niduhure tubikemure ngo ibyo ushaka ahita ankupa. None se mama, reka nta kuntu we yabivuze yigamba. Yabanje kubita igitwenge kimeze nk'icya shitani mu matwi yanjye araseka we arambwira ngo mva ngo bya byana bajyaga wiratana ngo nutinda gato ngo ndabyica ngo ndabifite ngo na cya kindi cyawe gikuru ngo na cya makuru mfite nuko bakisha none Imana irakongaruriye amahoro umwana wawe wenda nusanga yabishe ndapfa kugusigarana Imana ikuzanye wenda simbizi. Okay mama tuzi sibyo. Ariko ntutwarwa n'umujinya udakora amakosa mu kazi kanyu ntabwo umuntu atarwa n'amarangamutima ye. Urikontorora mwana wanjye udatwarwa n'umujinya ugasanga ukoze amakosa. Nyine reka nawe ndakubuze barakubuze. Nyine mu kwigamba hari uburyo aba yakubwira ahantu yabari. Yambwiye ngo arabifite gusa ngo bya byana byawe ngo ndabifite ngo dore igihe wahereye unsuzugura. None se ahantu wakeka bashimuta abantu byasha amajyaruguru. Ni naho kandi bakunda gukinanga ibyo numva ngo niba ari za karateka nimba ari ibiki. Njya numva bya miri babyita ngo cyo bajya gukina barumuna bawe byabatwaye umutima. Okay. Niba ari ibikaratika niba ari ibiki. Mama ntegereza. Ubwo rero kandi azambaza. Witware neza Kinubi ni umugome. Kinubi. Witware neza. Ndaza kumenya ibye. Witware neza rwose. Kinubi ndakwica. Noneho kumuhamagara mbireke. Reka umwana wanjye araje abikemure. Siko bitangiye kuducika mwana. Bitangiye kuducika. Siko abagenga bari seka tuba. Ushaka kuzana ibintu by'intuzi. Siko ngera ukata wacana. Urongera kunyeganyega ndahita ngusange. Uri wacana. Mubaze rero mwebwe mubaze ntihagire ubacika mwese murambona. Muri bumbone kabisa. Nguyu wa mwana mwana. Chandra, yawe. Wiki. Ugomba kubafata. Okay, twagiye bose tuze tubabone. Niyemeje ko kumara umuryango. Yabanyishyura fani. Bakwishyuye. Bitwagiye. Nabashenze nkabamara. Turakira kugenda cyangwa se wanjye. Go.